yabaye abantu bamwe na bamwe nkuko twavugaga tuti imana izi byacu ariko ntago ijya kugarubana ngo ibibwi abantu cyangwa se yashobora kubishura bitewe n'ikigamije kuri Claude cyangwa kuri Albert ariko bimaze kuba abantu bamwe na bamwe n'abandi harimo aba pastors igihe inshuti nagiye mbona muri commentaire ati nawe mu bunararibonye ufite n'imyaka umaze wigisha ntago wakwiye kujya hariya wigisha ku bantu uvuga ku matiku abandi nabo bati mutubwirire wowe bino byose bayo kabona umusaza azigira inshuti agize icyo avuga nagiye mbura muri commentaire nyine dusoma commentaire ati nawe ku myaka ufite n'igihe umaze murimo w'Imana ntago uriho kujya kuvuga ku ibi bintu basubiza azigira inshuti yee basubiza azigira inshuti ati ntago uriho kujya kuvuga ku yakoze yarakosheje nibyo ntandi wari kuza kumuhanira kuri social media ati wowe nawe se murushanyije iki ayo ngo ati si umukozi w'Imana si umuhanuzi aho natumye amahanuzi Pastor Claude ntago yagera wagiye uhuza ibintu byabo bantu te hariho bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare hari bugufi bwanjye n'Imana ishoboye byose rero ndagira ngo ntangarize buri muntu wese hari bugufi bwanjye n'Imana ntabwo ari bugufi bwabo oya Imana ifite uko yansanze Imana ifite uko yavuganye nanjye impamagara abo bose bari bahari nta wigeze aza kuza kumbwira ngo Imana ikuntu nyeho oya Imana yaranyisangiye ubwayo insanga ni muri Tanzania fashe inzira nerekeza ahitwa Sumbawanga irangarura ingaruza ubugwaneza bwayo irambwira ngo hariho bugufi bwanjye nawe ngomba kujya mpurira ku rutare urutare wese abantu yamabuye nari ndiho sakanyari wabivuze rero hari nari ndi hari hari urutare hariho bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare yongwe nawe rero yarantumiye mu rusengero umunsi yarambwiye ati yarantu ushaka kujya enewe twarasenganye no muri iyi minsi yatambutse tutarinjira muri ibi ngibi yarampamagaye rwose nza kubwiriza muri abo bahanuzi atatumira rero yarantumiye kandi ndamushimira rwose narabwirije ijambo rivuga ndanamubwira ngo aha muri ntabwo ariho imana bashaka imana ibakuye hano igiye kubajyana ahandi wagiye ugarukaho no muri mu majwi y'abantu benshi cyane ejo nari ndi kubona no mu adabaye umugabo pasi bakoraga Imanuro TV ari kumwe na Bishop Brigitte basavuga ati Claude yafungishije urusengero rwa Brigitte tunajya nyigize y'indyarya pasi ushobora kuba utaragiye ubanana n'abantu neza urakoze cyane Albert yes reka nizere ko mumeze neza nizere ko muri amahoro nta kibazo na kimwe gihari natwe turakomeye turashima imana ni Albert Niyonsaba ni Baraka TV reka nshimire mwese mwahisemo kuba abanyamuryango bacu nawe ubikoze none ahangaha ugakora subscribe imana iguhe umugisha cyane kandi mwinshi uno munsi rero ndi ahantu mu rugo rw'umushumba ni Pastor Claude twasuye si ubwa mbere si n'ubwa nyuma kuri Baraka TV kuko tuzatumukenera yarabitwemereye ukaba dukurikira azajya bamushaka afite idene ry'uko azajya aboneka uko mumukeneye basa tuguha ikaze kuri Baraka TV murakoze cyane murashima imana cyane rwose mu rugo iminsi batwaye neza turabo turi amahoro turashima imana uwiteka ni mwiza kandi azahora yiteka ryose kuko ari ntacyahishwe kitazahishurwa nawe ariko imana ni danje uzi ko umuntu akora akantu gatoya muri rubanda abantu bagasakuza ariko imana atekereza ko iba izi umuntu wishe umuntu ntamenywe n'abantu ibizi umuntu wasambanye ibizi umuntu wakuyemo inda kuko ijisho ryayo rireba hose icyarimwe ariko igatuza ibi bintu byose bihita ariko twebwe twabona ikintu gito ku muntu bikaba danje niyo mpamvu yabikoze neza ni umuhanga ntago habaho kubonana nayo cyakora tuganira nayo ariko ntiwabona ahantu yibereye cyangwa ureba mu mutima wayo uretse n'icyo ngicyo yaduhishe no kureba mu mitima y'abantu kuko ni yonyine n'umuntu uba bihaziranye yego ibyo bisa ibintu byiza buriya cyane bikomeye uza kutubwira nzi ko nshobora kuza hano iwawe mu mutima atari ikiganiro kinzanye birashoboka cyane kuko ariko tubanze dusenga imana twari kubigira yanjye ntabwo ntangiye ikiganiro na birashoboka ko kuza atari ikiganiro kikuzanye niko wari uvuze harya yego
harabagenzwa na twinshi ya muri kamere muntu harabagenzwa na twinshi haraba ushobora kuza ari kiganiro kikuzanye ushobora kuza uje kunsura bisanzwe ari n'ushobora kuza yitwa kaje kunsura bisanzwe ari intuze ari muri babandi babandi bavuzwe bavuzwe na Paul na bavuzwe na na Paulo gitabo cy'ibyakozwe n'umwa ibice 28 rero babandi bategereza ko ari bupfe akindutse ingo igikuruka cyaturutse mu muriro kikubita ku ntoki za Pawulo kimwizingiraho ku gikonjo ngo nuko baravuga ngo ngwidacu rwa kibera iri bumugirira imbabazi cyane Imana idacu rwa kibera iri bumugirira imbabazi ngo bategereza ko ari bupfe akindutse baraheba bakibitegereje bagiye kubona abo na Paulo afashe igikururuka gikubise mu muriro kisubije mu muriro kirahiye kimuvuye ku gikonjo barahindura bati burya yari Imana burya wa muntu n'umukozi w'Imana burya wa muntu ibyo yavuze burya ibyo yavuze burya ni ukuri burya ibyo twamuvugagaho Imana itubabarire bityo rero barahindura bati burya yari Imana rero babandi ngo bakibitegereje ko ari bupfe akindutse inzoka iri bumurye ko yari yamufashe ukuboko bazi ko agiye gupfa bazi ko agiye kugwa mu nyanja bazi ko agiye kugwa ikantarange bazi yuko ari mbese ari buhure n'ibibazo bikomeye mu buryo butandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi bakibitegereje barahindura bati burya data haleluya yari Imana mana ya Paulo mana ya Pastor Niyonzima Claude muhanuzi w'Imana twemera burya yari Imana yamukoreshaga ni yari Imana barahindura bati burya yari Imana Pastor reka n'ubundi dutangire n'isengesho ngenda nibanda ku isengesho gusengera abatameze neza bari mu magereza babuze ibyo kurya n'abafite ibibazo bindi n'uburwayi butandukanye bumwe budakizwa n'abaganga ariko Imana ishobora kwigaragaza cyangwa kwereka umuntu cyane kadusenga isengesho ryibanda kuri abo bantu urakoze cyane Data twese uri mu ijuru wera wa Isirayeli Imana ikomeye turagushimiye uburezi bwawe bukomeye bwabanye natwe witwa ndiho uzahoraho iteka ryose uri rubasha ushobora byose nta cyo kikunanira ndiho nibyo zina ryawe ngwino uganze kandi utegeke ubane na buri muntu wese abarwayi bari kwa muganga hirya no hino turasengiye kugira ngo bakire abari mu nzu zimwe abari mu igororero ahandi ni amagereza mu bindi bihugu babyita ngo za gereza ariko twebwe mu Rwanda ni mu igororero abo bose data twese turakwinyeza kugira ngo abarengana barenganurwe nawe abazira ibyo bakoze ubaye kwicunguza kugira ngo babarirwe nawe witwa ndiho uri Imana ishoboye byose Jehova Shalom El Shaddai Elohim Adonai Shama turazamuye icyubahiro cyawe rero ganza utegeke ababuze urubyaro baho urubyaro abo data twese abarambagiza byanga ubahe gukunda barambagize bikunda abarambagijwe data twese bagashaka abandi abo nabo turabasengeye ubahe ibintu bizima bifatika mu izina rya Yesu Kristo uturinde imbwa zimoka witeka wabwiye Mose uramubwira ngo ariko mu Isirayeli nta n'umwe bwizongera kumokera haba mu matungo no mu byiwe byose nta n'umwe bwizongera kumokera nanjye muri aka kanya data twese ndasenze mu izina rya Yesu buri umuntu wese wamukiwe n'imbwa mu rushako wamukiwe n'imbwa mu buhinzi wamukiwe n'imbwa mu butunzi wamukiwe n'imbwa mu bucuruzi wamukiwe n'imbwa muri konte wamukiwe n'imbwa mu myambarire wamukiwe n'imbwa mu nzu yubaka ibyo yakoraga byose wamukiwe n'imbwa mu maraso wamukiwe n'imbwa mu mubiri we ku isura yiwe buri kintu cyose cyamukiye ku buzima bwa buri muntu wese mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti imbaraga z'umwijima zose ndazitesha mpiri ndatesha mpiri karande nyarinyi ndayitesha mpiri gakondo ndazitesha mpiri imyuka mibi ya karande zose inkurikizi zose ndazitesha mpiri mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti buri imbaraga z'umwijima zose imbaraga z'abadayimoni imbaraga z'abarangi imbaraga z'inkurikizi amafoto y'abantu yatwawe ahantu mu izina rya Yesu Kristo imyenda y'abantu yatwawe ahantu mu izina rya Yesu Kristo buri muntu wese turamusabye turamusengeye
umugire neza umuho mugisha sanga urubyiruko urubyiruko turarusenge abatagira akazuba hakazi mwami imana utanga ubwenge mu buryo bumwe cyangwa ubundi Salomo yagusabye ubwenge jambo rya rimwe ngo nuko mu ijoro ryo munsi ugendera Salomo uramubwira ngo Salomo uramubwira ngo kuko agusaba ubwenge yari yagusabye ubwenge bwo kuyobora Abisiraheli wari wamugize umwami wa Isiraheli arakubwira ngo ndu umwana jyewe Salomo ntacyo nakishoboza witeka ndagusaba ubwenge nanye sabye ubwenge mu gihe gisa nk'iki sabye ubwenge ubwoko bwawe sabye ubwenge abakozi bawe hirya no hino muri iyi si abavuga data twese data abakwambaza bari hirya no hino abakwambariza mu buriri bwabo abakwambariza mu rugo rwabo abakwambariza mu bukene bwabo abakwambariza mu butunzi bwabo abo bose turabasenge tubasabiye umugisha mana ababuze akazi ubaha akazi ababuze ubwenge gihugu mu bihugu batuyemo hirya no hino iryo yerekwa barari impaye ko data twese ugiye guhesha abamubwene gihugu harabo ugiye guhesha ibyangombwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi abantu ugiye kubaka ingo zasenyutse abantu ugiye kubahuza n'abanzi babo abo nabo turabasengeye urakoze data kubyumva no kubikora senze nize kubyumvise kandi ubikoze uyu wese abatizera gubaha kwizera tubasabiye umugisha twizeye ko abari bafite ibibembe ubakije ibibembe mu izina rya Yesu amen na Ruben Niyosaba ahabwa umugisha nokoshi na Baraka TV ahabwa umugisha iyo mvuza Ruben Niyosaba ni CEO managing director na umuyobozi w'inama y'ubutegetsi bwa Baraka TV Ruben Niyosaba na ahabwa umugisha na madamu wanjye na oya ni fia na fiance wawe Ndaje arangiye ngadamu wanjye naza ari bazabari pinyasha yuza ku mukobwa Ruben abasore bari kukurwanira oya ninya kandi buranga ni nenge mu bindi bihugu oya ninya ni nziza ninya ni nziza ntabwo ikinyi ari nenge mu bindi bihugu barayanga eh ngo ni oya hari ibindi bihugu nka za Ethiopia n'abazunga benshi Ethiopia ni heza cyane naho ziko Ethiopia buri icyo gihugu ku isi kitagenda kimwe n'andi n'ibindi bihugu ku masaha kalendari ntabwo tugendera ku bindi bihugu ndabizi nigeze ku nigeze kuhanyura ngiye Cameroon nigeze kuhanyura ngiye Cameroon amasaha yaho nsanga atandukanye na ya cyane n'amatariki batandukanye n'umwaka za bitandukanye kandi urabona ngirango Kenya Ethiopia nikorayo Kenya nikorayo hora oya ntabwo ikora abo zantuza rero ariko Ethiopia ifite ikibuga cyiza arakibonye arakitegerera Ethiopia ifite ikibuga cyiza rwose Pastor Handel ko mwari mumeze neza murakomeye murashima Imana turashima Imana Imana ni nziza byose God is good all the times God is good okay Imana ishimwe cyane abadukurikiye namwe Imana ibahe umugisha pasta tudatinze rero mu kandi kandi twabitangiye tuvuga tuti ijisho ry'Imana ni igitangaza ariko ijisho ry'abantu ni igicibwa ku bandi bantu ijisho ry'abantu rishobora gufata umuntu rikamugira igicibwa mu maso yabo n'abandi bategeze babibona reka nihuse nite kuri bisangaye amasiko ya none ubundi Imana igomba guhamagara umuntu umeze ute kubgawe kucyawe gito kubyumva Imana ihamagara umuntu urateza urujijo mu bantu Imana ihamagara umuntu uribazwaho byinshi n'abantu Imana ihamagare umuntu abantu bavuga bati noneho babakozi b'Imana Imana igomba guhamagara umuntu umeze ute cyangwa tuvuge tuti mu bantu bose abamwe abantu bose tuvuge tuti mu bakozi b'Imana naho harimo abagomba kuba bameze batya mu bakozi b'Imana harimo abagomba kuba bameze batya dufata abakozi b'Imana bamwe tubatandukanye n'abandi twumve ko hari ababikwiye n'abatabikwiye mbere na mbere Imana igomba guhamagara umuntu umeze ute pastor urakoze cyane Ruberi turahera mu itangiriro uburyo ubwo ntabwo turi butinde kuri Adamu Adamu yararemwe kuko isi yari iriho ubusa busa umwuka w'Imana niwo wagendaga hejuru y'inyanja isi yari inyanja burya n'iyi misozi yose tuba tubona hari inyanja ariko nyuma yaho Imana imaze kurema umuntu rero imaze kurema Adamu ikamuha nyuma muri Adamu igakuramo n'umufasha urubavurwe igakuramo umufasha ariwe Eva ariyo mpamvu dusoma mu itangiriro ibice bibiri hatubwira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akarama bombi bakaba umubiri umwe cyane baba batakiri babiri nubwo ngo buriya wowe na fiance wawe
Arubeni na fiance ni mumara kubana muzamutakiri babira ahubwo muzamwabaye umuntu urabyumva neza yego ubu rurugo urarubona ko ndi mugire nyine nimara kuzana umufasha tuzaba tutakiri babiri ahubwo tuzatubaye umuntu yego ndabyibuka neza urazi nubushize bigeze kumaza ngo kwiyinzu tuyibona ari nini tugusanzemo wenyine umufasha nta gufasha bite buriya imana ibici mubumba bumba yego abahari imana imutegura imushi imutegura neza imubwira ngo imweneza kuzabana na Korode ya yemeza Korode kuzabana n'uwo muntu kuzabana n'uwo mufasha none rero n'umufasha ugufasha uguhereza icyo utari bwihereza cyangwa se wakihereza kiriya nawe agafata kiriya nawe akakizana nawe ukazana kiriya ukakimuhereza nuvuga ngo rero mwese muba muri umuntu umwe uzatinya umuntu Arubeli mujya muri dushe imwe mwambaye ubusa abyumvise neza mukajya mu ishuka imwe muri kuvurira imwe mu gitanda kimwe uwo muntu wamwumvise yavukiye iwabo tuvuga Rubeni niba aravukiye Rubavu ni urugero wakavukira Nyagatare mwakuranye muhuriye muri Kigali gusa muhuriye muri Kigali biba ngombwa ko mwese mwerekana famiye zanyu murakundana umugeza w'umushinga umushinga wo kuzabana nawe arawemeye kandi ntimwakuranye ingeso zawe ntiyabwo yazikuriye cyane nawe ntiwakuriye mu ngeso ziwe ariko kubera yuko Imana yavuze ngo si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye cyane nicyo cyatumye rero Imana ivuga ngo si byiza ko umuntu aba wenyine si byiza ko umusore aba wenyine si byiza ko umugabo udafite umugore aba wenyine si byiza ko umugore udafite umugabo aba wenyine si byiza ko umukobwa utarashaka aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata azasiga wabyumvise neza aho ngaho ijambo rivuze ku mugabo azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata noneho nitujya mu migani rero 18:22 migani 18:22 aratubwira ngo ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza akaba agize umugisha mwiza ahawe n'Uwiteka ubonye umugore mwiza si ubonye umugabo mwiza ni umugore mwiza ubonye umugore mwiza aba abonye ikintu cyiza akaba agize umugisha mwiza ahawe n'Uwiteka imigani 18:22 none imigani 14:19 ngengwaho haratubwira ngo imigani 14 ariko ndagira ngo tujye tuvugana verse abantu batazajya banareba bakasanga twabagwa ibitari byo imigani 14 imigani 14 umurongo wa batubwiraga mu migani 19:14 aragira ati urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be ariko umugore witonda ariko umugore witonda amuhabwa n'Uwiteka umuhabwa n'Uwiteka yego urugo n'amatungo umuntu abiragwa n'ababyeyi be ariko umugore witonda umuhabwa n'Uwiteka noneho imigani 31:10 imigani 31 umurongo wa cumi ndandiko nzaba pasiteri 31 umurongo wa cumi umugore w'imico myiza ninde wamubona umugore w'imico myiza ninde wamubona arusha cyane rwose Marijani igiciro arusha cyane rwose Marijani ibuye ry'igiciro cyinshi wabyumvise neza cyane umugore w'imico myiza ninde wamubona wumvise birivuga umugabo umugabo twamubonye mu itangiriro gusa si nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata siko bivuze nanone ahandi twongera kubona inshingano zihabwa umugabo ni mu Efesi 5 bivuze iki rero bivuze ngo umugore ni ikintu gikomeye cyane imbere y'Imana n'imbere y'umuryango abanyarwanda bavuze neza ngo ni mutima w'urugo mutima w'urugo noneho nanone abanyarwanda barugira baravuga ngo ukurusha umugore mwiza urugo cyane ukurusha umugore akurusha urugo nuko ngo umuntu nakurusha umugore w'ibitekerezo yego mico myiza umugore w'imico myiza
umugore umugore mwiza suburanga bwiza nuburanga nabwo yenda abantu tujya tubugenderaho yego ariko umugore w'imico mwiza abera umugabo we ikamba wabyumvise neza umugore w'imico mwiza abera umugabo we ikamba hariya muri 31 nanone mu migani haravuga ngo kandi umutima w'umugabo we uhora umwiringira iteka ryose umutima w'umugabo uhora wiringira kuri uwo mudamu niyo mpamvu rero kumbwira ngo nanone wambaje ngo Imana ihamagara abantu bameze bati Imana ihamagara abantu akenshi ibakura ibahamagara bari habi ikabajyana heza iyo dusomye Aburahamu Imana yamuhamagaye arimo aracuruza ibigirwamana bura nubona abakirisitu b'abacuruzi abakozi b'Imana abapastori b'abacuruzi abantu ba abantu bihaye Imana bari mu bucuruzi buri bucuruzi bukoboka kuri Aburahamu buri Aburahamu niwe muntu wa mbere w'ikubitiro Bibiliya itugaragariza wari umucuruzi Imana yamuhamagaye arimo aracuruza Imana imuhamagara atanacuruza ibintu byiza yari ise wa Aburahamu yitwaga Tera Tera yari umuntu rero ukorana n'imyuka mibi imyuka mibi ibigirwamana ibiki byose Tera yacuruzaga yagiraga ibigirwamana noneho umwana wa Aburahamu akabiha umwana wa Aburahamu akajya kubicuruza mu masoko rero Imana ihamagara Aburahamu yamusanze mu isoko acuruza ibigirwamana bya se Tera wabyumvise neza urumva ntabwo yamuhamagaye ari mu rugo ntabwo yamuhamagaye ari mu rusengero yamuhamagaye ari umukirisitu oya yamuhamagaye ahubwo ari umupagani arimo aracuruza ibigirwamana bya se Tera Imana ihamagara Aburahamu iramubwira ngo Aburahamu aritaba muri kwa kwitaba ijwi ry'Imana rero Aburahamu Imana iramubwira ngo va muri Uriya Bakarudaya ujye mu gihugu nzakwereka va muri Uriya Bakarudaya ujye mu gihugu nzakwereka nuvuga ngo imubwira ngo ave muri Uri y'Abakarudaya ni hahandi no Debari ni hahandi yacuruzaga ibigirwamana ni hahandi nuvuga ngo ababuze urubyaro bavuga bati tujye gushaka agati kwa Aburahamu na Tera turebe ko yaduha agati k'ifu turebe ko yaduha uruhu rw'inyamaswa runaka turebe ko yaduha umuti w'igiti runaka ibintu nk'ibyo ibyo ni by'Aburahamu yabagamo urumva wambaje ngo Imana ihamagara abantu bameze bati ntabwo Imana ihamagara umukristo ntabwo Imana ihamagara Imana ntihamagara umurokore ntihamagara umukirisitu ntihamagara umurokore warokotse ahubwo Imana ifata wa wundi wo muri puberi wa wundi uri muri puberi wa wundi uri mu kabari wa wundi bakoroperaho mu kabari bukamukeraho wa wundi wagiye kuraguza wa wundi w'umupfumu wa wundi w'umusambanyi wa wundi w'umusambanyi wa wundi ukora ibitindi gasusani wa wundi biteye isoni uwo ni Imana ihamagara yamara kumuhamagara rero ikamushyira ikamutegurira ikigomba kuzamuhindura cyo yamuhamagara akaba umukirisitu agakizwa yamara gukizwa akaba umukirisitu nuvuga ngo umuntu aba umukirisitu ryari ari uko yakijijwe yakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza mu bugingo bwiwe hanyuma Aburahamu amaze guhamagarwa abwirwa ngo nave muri Uriya Bakarudaya ajye mu gihugu Imana imwereka Aburahamu icyo gihe yahise yumvira ijwi ry'Imana aragenda byagira ahantu mu nzira nk'eshatu akumva ijwi rimubwira ngo nyura muyo hagati ntunyura ibumoso ntunyura iburyo ahubwo komeza imbere ugende hanyuma aragenda icyo gihe Aburahamu yitwaga Abraham umugore we Sara yitwaga Sarayi noneho Imana ikamubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzogeza izina ryawe mu itangiriro 12 umurongo wa mbere 2-3 haravuga ngo nzogeza izina ryawe uzaba umugisha ukwifuriza umugisha nzamuhesha umugisha uzakuvuma buri Imana iravumana abantu baravuga ngo Imana ntivumana Imana ntigira gute soma itangiriro 12 uhere umurongo wa mbere 2-3 wumve icyo wavuga haravuga ngo itangiriro ibice 12 umurongo wa itangiriro 12 haravuze ngo 12 haravuze ngo 12 cumi na kabiri haravuze ngo Uwiteka ategeka Aburahamu ati va mu gihugu cyanyu usige umuryango wanyu n'inzu ya so ujye mu gihugu nzakwereka Uwiteka yarahamagaye Aburahamu yego arabubwira ngo va mu gihugu cyanyu
no mu muryango wa so uje mu gihugu zafere usige n'inzu ya so wadumvise neza Albert naba dukurikira kuri Baraka TV batega matwe yabyumve imana rero ntabye hamagara umuntu kubera yuko ari umwana wo mu gipangu kiza kubera yuko asa twarave witi kubera yuko se yaba ari ministri cyangwa yaba ari umuyobozi runaka ukomeye cyangwa yaba ari umucuruzi runaka ukomeye cyangwa yuko yaba afite amazu amagorofa n'indege n'ibiki byose n'amato mu nyanja oya habwe imana ihamagara ngo nishinge aho ngaho ahubwo ihamagara umuntu imaze kumwitegereza ikabona ko imufitemo umumaro ikabona ko aza umukozi wayo ikabona yuko hari ahari ikamuhamagara yarari mu ndaya ikamuhamagara bamukereho bamukoruperaho mu kabari ikamuhamagara ikamuhamagara ari mu bapfumu ikamukura mu bupfumu ikamuhamagara ikamubwira ngo va muri wuri va mu bupfumu va mu busambanyi va mu businzi va mu buriganya va mu moko va mu bigirwamana va muri karaga ziwanyu abo ni bimana ihamagara none imana yamubwiye ku murongo wa kabiri ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye nzaguha umugisha nzogeza izina ryawe uzabe umugisha cyo kinacyumvise neza cyane Claude Niyonzima maze iminsi mbona abantu biyamamura kuri social media bagira ngo ururimi yavuze ngo ururimi rwaranyereye gute ngo ururimi runyerera gute wabyumvise neza none si iyo umuntu iyo umugore wawe umusabye imbabazi uti nagukosheje madamu mbabarira ururimi ntiruba rwakunyereranye iyo ubwiye umugabo wawe ngo mbabarira mbabarira mutware wanjye ururimi ntiruba rwagucitse kunyerera ni ukugucika ni ukuvuga ngo uvuze ibyo utakagombye kuvuga rwanyereye mu yandi magambo rero imbabazi ni iki gusaba imbabazi bivuze iki bivuze yuko ibyo wavuze bitari ukuri kandi nawe bisuzuma isanga ntibyari ukuri urangije uravuga uti ururimi rwanyereye abo nakomerekeje mu mbabarire cyangwa abo nakomerekeje abafashe nabi ababifashe nabi ababibonye gutyo mu mbabarire mu yandi magambo musabye imbabazi kubera ko ururimi rwawe rwavuze ibyo rutagombaga kuvuga wadumvise neza kuri wowe yenda byaragufashije cyangwa ku bandi ntibyabafashije hari abo byafashije ariko wowe wabivuze bitagufasheho ariko ibyo wavuze hari abo byafashije hari abandi byakomerekeje aho uri ukavuga uti ariko nimumbabarire rero Imana yavuze ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye Claude Niyonzima nzaguha umugisha Claude Niyonzima nzogeza izina ryawe uza Claude Niyonzima uzamugisha wabyumvise neza mbwira abantu rero bashaka kuzimya izina rya Claude Niyonzima ntabwo barizimya ngo babishore ntabwo Claude azazima sinzigera nzima kereka hari uwanyakije muri bo hari uwaje akarasa umwambi mu kanwa kanjye ntavuga ngo dore nguhaye kuvuga uwo nguwo yaza akazimya buriya uwakije umuriro yanawuzimya cyangwa agatuma n'undi wuzimya ariko ubifitiye ububasha rero Imana yavuze ngo nzogeza izina ryawe buri muntu wese udukurikiranye kuri Baraka TV yumve ko Imana igiye kogeza izina ryiwe hari abantu bashenye izina ryiwe ariko Imana igiye kogeza izina ryiwe wa mukobwa w'Imana igiye kogeza izina ryawe wa musore wa mugabo we wa mudamu we wa musaza wa mukecuru we Imana igiye kogeza izina ryawe nzogeza izina ryawe reka nguhe urugero urabona tewe bose babireba abadamu bagiye kuri za social media kuri YouTube ku isimbi n'ahandi baravuga ngo tewe yanteye inda tewe twarabye umwana tewe yanteye inda ibiki n'iki bazi ko bamuzimije tewe nawe ntazi bavuga atari ko nimumbabarire atahubwo bavuze nibo bakeye wabyumvise neza ariko nsabye isi yose imbabazi tewe uyu munsi wa none reka nkubwire uramutse uvuze uti haraza kanaka mu giturage ahanaha haraza na tewe bose babireba uzi ko tewe abantu bakubita bagahunda abantu bakubita bakuzura kubera iki kubera izina nzogeza izina ryawe uzaba umugisha urabyumva neza uzaba umugisha umurongo wa gatatu kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha kandi nzaha umugisha abakwifuriza umugisha kandi uzakuvuma nzamuvuma kandi muri wowe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha haleluya ndagira ngo mbwire abantu bose nta uvuma w'imana itavuma ntushobora kuvuma umuntu imana itavuma imigani yo umwanditsi w'imigani yaravuze ngo umuvumo w'ingurukira ufata umunyamugisha umuvumo w'ingurukira
ufate umunyamugisha hari abantu baba bajya hari bakavuga ngo pop narabuvumye uriya sikanaka uriya si umuhanuzi uriya si ibiri reka da nta utanga impano ya gihanuzi nta mwana w'umuntu utanga impano ya gihanuzi nta mwana w'umuntu utanga impano runaka ahubwo impano zose zitangwa n'Imana apate wabaye nategekwa meza obvio ti nta utanga aho rona ari kikubwira ndagira ngo umbaze ibindi ubwo wumvise ko Aburahamu yahamagawe yacuruzaga ibigirwa mana cyane kabiriya none Imana ihamagara mu muhamagaro Yakobo yahamagawe ari umuriganya yariganyije umugisha wa mukuru w'Esawu wabyumvise neza ariko muri wa muri bwa buriganya bwe aza Esawu mukuru we agira inzara avuye guhiga umuhigo yanda wubuze n'ibiki byose byabaye ibibazo afata ibishyimbo asaba murumuna we asaba murumuna we Yakobo kwa mugaburira ibishyimbo Yakobo nawe aramubwira ati ariko nange urampa umugisha wawe mukuru aramubwira ati umugisha sumari iki ikigira icyo kimareka ari ibishyimbo giye kungaburira nkirira umugisha wujyana wadumvise neza rero mu bibazo niho Imana ihamagarira umuntu hanyuma ikindi Mose Imana ihamagara Mose Yosefu Yosefu yahamagariwe mu bibazo bene se baramwanga baramujujubya bagera naho bamufata bamujugunya mu rwobo bafata inyamaswa bafata ikanzu ya Yosefu bayimijagiraho amaraso bayimesaho amaraso bayishyira se Yakobo baravuga bati umwana wawe ukunda Yosefu inyamaswa y'inkazi yaje aho twari turi turirukanka we yabashije kumufatira murya none dore ya kanzu y'umwana wawe ukunda Yosefu Yakobo aravuga ngo nzarinda njya mu nda y'isi nkibuka umwana wanjye nzarinda njya mu kuzimu nkizirikana umwana wanjye kubera ku umwana wanjye ya Yosefu inyamaswa y'inkazi yamutanyaguje kubera iki bene se baramwanze bamugirira ishyari kubera inzozi yigeze kubarotora bagiye gusenya inkwi bagiye gutashya inkwi batashye bageze mu rugo noneho sorry bukeye bibiliya avuga ngo bukeye mu gitondo Yosefu aza kurotora inzozi aravuga ngo data narose inzozi narose nge na bene data tujya mu gutashya inkwi mu ishyamba mbona umuba wanjye ugumye uhagaze imira yabo yikubita hasi ariko umuba wanjye ukomeza guhagara igihe cyose umuba wawe rero uzakomeza uhagaze iyari kikubita hasi cyatuma batakugirira ishyari wabyumvise neza igihe cyose Baraka TV yabona views nyinshi hari abo bakoranye ibiganiro nabo batazibonye bazagirira ishyari Baraka TV bazagirira ishyari Pastor Claude Niyonzima bazagirira ishyari umukozi w'Imana runaka bazagirira ishyari umuririmbyi runaka bazagirira ishyari umucuruzi runaka abacuruzi bagenzi be bazamugirira ishyari kuko yabonye abakiriya bo batabonye abakiriya uyu mukozi muri ofisi kuko umukoresha mukunda bo ntabakundi we ntabakundi kwerekeye hari imirimo myiza akora yubahiriza amasaha y'akazi atanga serivisi ku gihe buri kintu cyose agikora kuri gahunda kandi ibyo byose ukora ibimeze gutyo rero nta mategeko amuhana wabyumvise neza Yosefu bene se bamugirira ishyari baramugambanira bamujugunya mu rwobo bukeye bamugurisha n'umwami n'uwitwa Potifari muri Egiputa bukeye Imana iramwibuka Potifari aramubwira tumva ari umubwire ibyanjye byose nabiguhaye icyo nakwemere ni kimwe ni umugore wanjye gusa ikintu cyitwa umugore w'umuntu rero ni ikintu gikomeye cyane umuntu yaguha ibyo atunze byose yaguha n'imodoka eshatu n'eshanu azifite yaguha inka 10,230 n'ijana zifite ariko ikizira ni umugore we ubutunzi bwanjye bwose ndabuguhaye ubugenzura ubukurikirane buri kimwe cyose wemere kugikandagiramo no guhabwa raporo yacyo ariko icyitwa umugore wanjye ndamukubujije Yosefu wabyumvise neza abagome n'abagambanyi rero abanzi b'ibyiza abanzi b'umusaraba wa Kristo abanzi b'umunezero wa Yosefu bagambanira Yosefu binyura dayimoni anyura mu mugore wa Potifari anyura muri wa mugore anyuze muri wa mugore aravuga ati ariko Yosefu ko ari umusore mwiza kwasa neza waryamana nawe ko numva byanezeza umutima wanjye nubwo shebuja amubwiye ngo ntazanyegere ntazankureho aramwifuza umugore wa Potifari umugore yifuza Yosefu Yosefu aravuga ati nukuri biragatsingwa n'Uwiteka data mujama ibyo byose ngo mbikurikirane mbirebe mbigenzure ariko wowe yarakumbujije biragatsingwa n'Uwiteka umugore yoshyoshya Yosefu bibiliya ivuga ngo afata Yosefu baragundagurana asigarana ishati ya Yosefu reka nkubwire mwene data bagusebye ariko ishati bagusebye basigaranye ishati ya Yosefu bakuririmbe nabi basigaranye ishati bagutuke bakuvuge nabi bakwamamaze nabi ariko baramamaza ishati gusa ariko isura yawe ntayo bafite wabyumvise neza
basi asigarana ishati Yosefu yagiye kera ibyo baririmba byose bararirimba izina Korode ariko ntabwo baririmba kiri muri Korode barasebya Korode ariko ntabwo basebya umutima wa Korode kwa yuko harabakunda Korode harabavuga Korode turagukunda Korode turi inyuma yawe Korode uri umukozi w'Imana tuzabana nawe tuzagendana nawe ibyo wavuze bya mbere twarabibonye wavuze 2:3-5:6-9 icya 10 niba kitabaye nacyo turagitegereje kizasohora hari igihe kizasohora kwerekwa Yosefu basigarana ubwo basigarana ishati ya Yosefu ariko Yosefu yasohotse yagiye bene data bashiki banjye reka basigarana ishati reka bavuge ishati yonyine ariko umubiri wawe n'isura yawe ntago babifite bafite ishati ntago bafite isura yawe Yosefu rero sasa umuhamagaro wambaje ngo umuntambagarwa ate bituruka muri izo nzira nyuma za gufatwa arafungwa aragambarirwa arafungwa umwami umugabo w'ingabo aravuga ati Potifa kuki namuhaye ibyanjye byose kamubuza umugore ye yafashe umugore wanjye nuko byagenze wa mugore yahamagaye umugabo ati Yosefu yafashe ku ngufu arafungwa buriya mu kigeragezo mu kibazo ni ikiza cy'Imana ni isezerano ry'Imana ituruka aza gufunganwa n'abaministri umwe aza kurota inzozi sorry baza kurota inzozi babiri barota inzozi umwe arota inzozi azisobanuje Yosefu Yosefu aramubwira ati nkubwire wowe ugiye gufungurwa wicwe uribwe n'inkona ku musozi niko byagenze undi nayo ati nagira na rusi ati wowe ugiye gufungurwa uhabwe na promotion mu kazi ugiye kuva hano uhabwa promotion mu kazi niko byagenze wa wundi watanze wa wundi Yosefu yarotora inzozi nziza niwe watanze amakuru meza kwa farao farao aza kurota inzozi abona inka zibyibushye izindi z'iminano abona inka zibyibushye zirindwi n'izindi zirindwi z'iminano wabyumvise neza bisobanuye amahundo y'intuze ibintu nk'ibyo nyuma yaho rero wa wundi warotorewe na Yosefu aza kubwira umwami ati mwami nuvuga ngo farao yashatse abapfumu n'abashitsi baraza baragerageza biranga ahamagara mbese abantu batandukanye abapfumu abakonikoni abashitsi bose baragerageza biranga hanyuma wa wundi aramubwira ati mwami hari umuntu witwa Yosefu w'umuhebrayo umunyagano hari Yosefu w'umuheburayo twari dufunganywe cyagiye mwafunguzaga yandotoreye inzozi ibyo yambwiye byose niko byagenze nibyo niko mwabikoreye none uramutse umuhamagaje yakubwira inzozi zawe mwami akavuga ati nuko bimeze nuko biteye ati cyane atumizaho Yosefu uzi umwami yagutumijeho barabaga wambara neza wogoshwa neza wisiga neza parufe nziza ugenda uhumura wambaye inkweto nziza wambaye isuti nziza wambaye isaha nziza mbese ukeye usa neza uwo mwami akunda kubaha dore uko bamugenze hanyuma umwami atumiza Yosefu Yosefu ageze imbere ya farao biravuga ngo Yosefu asobanura inzozi z'umwami aramubwira ati ubwo muri iki gihugu inka zirindwi wabonye zinanutse ni imyaka irindwi y'umune ye ni imyaka irindwi y'inzara igiye gutera muri iki gihugu cya Egiputa abantu bazapfa muri imyaka irindwi imbabazi ibibazo bizaba ibibazo muri imyaka irindwi birakomeye umwami ati noneho bigende bite hanyuma Yosefu abasha abwira umwami ati imyaka irindwi inka zinanutse inka zibyibushye pleto inka zibyibushye imyaka irindwi y'uburumbuke umwami ati ibyo byakorwa bite Yosefu ati ni ugushaka abantu b'abahanga ni ugushaka umuntu w'umuhanga ugomba kumanaginga ibyo bintu akakurikirana ibintu bisa bityo kugira ngo ubukire buboneke muri iki gihugu cya Egiputa umuntu wize iby'ubukungu umuntu usobanutse uzi ibyo agomba kubakora hanyuma umwami ati ibyo byose rero nta wundi mbona wabishobora no muri iki gihugu nta wundi uzankurikira usibye wowe Yosefu gusa bibiliya avuga ngo iyo nama inezeza farao n'abagaragu biwe bose urumva Yosefu ari mu muhamagaro wo kuzagira ngo abisirayeli bazave mu ngoyi y'ibibazo biragenda niho biragenda hashize iminsi Yosefu kugira ngo ube umuyobozi mu gihugu ugomba kuba ufite ubwenegihugu bibiliya avuga ngo bamushakira ubwenegihugu bamushyingira n'umukobwa Potifari witwa Safunati Paneya kugira ngo rero ube umunyagihugu ukorewe mu gihugu hari ibintu ugomba kuba wujuje muri icyo gihugu bamushyingira Safunati Paneya bisobanuye ngo uri umunyagihugu rero nuko yahamagara Mose nawe
nihuse Mose nawe muri Egiputa ubwo ubwoko bwarenganaga barenganyaga Abisiraheli Mose nawe yaje kurwana n'umunyegiputa yabonye umunyegiputa arwana n'umwisiraheli noneho Mose atabara mwene wa umwisiraheli wa wundi Mose aranamwica ahita yigendera arahunga rero aza kujya aho bita kwa sebukwe Yetiro aragira intama nimaza gushyingirwa n'umukobwa wa Yetiro akiragiye intama rero aragiye intama nibwo yumvise ijwi rimuhamagarira mu gihuru cyakumuriro ndamubwira ngo yewe Mose yewe Mose yewe Mose yewe Mose wikwegera hano yewe Mose yewe Mose yewe Mose wikwegera hano Mose ngatambikishwa no kubireba yumva ijwi rimuhamagara ngo ndi Imana ya so Imana ya Abrahamu Imana ya Isaka Imana ya Yakobo nzagira nawe muri ako kanya Mose Uwiteka aramubwira ngo ngwino ngutume Uwiteka Mose aritaba ahabwa inkoni mu ntoki amaze guhabwa intoki inkoni mu ntoki biri yivuga iki biri iravuga ngo nuko muri ako kanya Mose Mose amaze guhabwa ya nkoni Uwiteka aramubaza ngo ufite iki Mose Uwiteka Mose abwira Uwiteka ngo mfite inkoni mu ntoki wampaye Mose abaza Uwiteka ngo ningera muri Egiputa se Farawo nzagenda amubwira iki ninsanga Farawo afite imbaraga Uwiteka aramubwira ngo iyo nkoni izahinduka igitangaza mu maso ya Farawo ninsanga Farawo nawe afite imeze gutya se ngo inzoka inkoni yawe nuyirambika hasi imbere ya Farawo izahinduka inzoka kandi izamiragura ubuyoka bwose bwo kwa Farawo rero niyo mpamvu ijambo rivuga ngo Pawulo yanditse mu Bayefeso aravuga ngo dufata mbiri imigambi yose y'incakura incakura zitwigiraho indyarya abatwereka ko ari inshuti zacu atari zo duhura n'abantu batwereka turagukunda korode turagukunda Albert uri mwana mwiza buriya Albert turagukunda buriya kanaka turagukunda wa mudamu turagukunda wa mukobwa turagukunda dufata miri imigambi yose y'incakura wabyumvise neza so bishatse kuvuga iki rero uko niko Mose yinjiye muri Egiputa hanyuma hari ijambo ushaka kujya musome kugira ngo twinjire mu ntuze yawe ushaka kumbwira ariko wabanza ukambwira cyangwa se nkarisoma mu banduriseme kugira ngo tubireho rimwe hanyuma ngufashe mu kuva ibice mirongo itatu aba katolika tuvuga iyi mu kamisiri iyi mu kamisiri mu kuva ibice mirongo itatu na bitatu kuva mirongo itatu na gatatu mirongo mirongo ya kangahe Uwiteka abwira Mose ati oya soma kuva itatu gatatu cumi na gatanu umare kugere makumyabiri na gatatu na gatatu cumi na gatanu buke kuva cumi na gatanu itatu na gatatu mirongo ya cumi na kabiri Mose cumi na kabiri Mose abwira Uwiteka ati Mose abwira Uwiteka ati dore ujya unega uti jyana ubu bwoko ntumenyeshe uwo udutumanye ariko waravuze uti ntuzi izina kandi wangiriyeho umugisha wabyumvise neza aya ni amagambo Mose yarazaga Uwiteka ujya untuma ujya untegeka uti genda ariko ntungere kuba udutumane uvuga Uwiteka amusubije ni uko niba nkugiriyeho umugisha koko nyereka imigambi yawe kugira ngo ntumenye mbone uko ndushaho kugeraho umugisha kandi wibuke yuko ubu bwoko ari ubwawe wabyumvise neza kandi Uwiteka yuke ko ubu bwoko ntuma hari ubwawe umurongo wa cumi na kane aramusubiza ati ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure Uwiteka suruhure ubwanjye nzajyana nawe nkuruhure cumi na gatanu Mose aramubwira ati ubwawe nutajyana natwe ntudukure ino cumi na gatatu ikizamenyesha yuko ge n'ubwoko bwawe twakugiriyeho umugisha ni iki si uko tujyana natwe bigatuma ge n'ubwoko bwawe dutandukanywa n'amahanga yose yo mu isi Uwiteka abwira Mose ati nicyo uvuze icyo
ndagikora kuko wangiriyeho umugisha ntakumenya izina. Ndashaka guhuza n'andi mwitagiro 12 rero. Kuko wangiriyeho umugisha ntakumenya izina. Nicyo uvuze ndagikora. Imana rero ni Imana ivuga bikaba irategeka bigakomera. Umuntu imvugo y'Imana itandukanye n'imvugo zacu twebwe twivugira ku giti cyacu. Ndagira ngo ntangarize buri muntu wese imvugo y'Imana ntabwo ihera. Imvugo y'Imana Imana ishobora kuvuga ikintu runaka igacisha mu marenga yacu twe tutabasha kumenya direct ariko kibakiza sohora. Hanyuma icyo nakuvuga ni iki? Aramubwira ati nyereka ubwiza bwawe burabagirana. Uwo ni Mose yabwiraga Uwiteka ngo mwereke ubwiza burabagirana. Na Uwiteka aramubwira ati ubwanjye nzanyuza kugira neza kwanjye kose imbere yawe, nzivugira mu izina imbere yawe ko ndi Uwiteka, kandi nzagirira umuntu uwo nzagirira ubuntu uwo nzarugirira ubuntu, kandi nzababarira uwo nzababarira. Wabyumvise neza? Imana ifite kubabarira no kutababarira. Hari abantu bajya bavuga ngo k'Imana ari inyambabazi, k'Imana ari inyambabazi. Imana ifite kubabarira no kutababarira. Uwiteka aramubwira ati ntiwareba mu maso yanjye kuko utareba mu maso yanjye ngo ubeho. Aha, wabyonye. Kandi ati ntiwareba mu maso hanjye kuko umuntu atandeba mu maso hanjye ngo abeho. 21 rero sasa wumva icyo Imana igiye kuvuga. Kandi Uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare. Wabyumvise neza? Hariho bugufi bwanjye nawe uzahahagara reka masubiremo. Kandi Uwiteka ati hariho ahantu bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare. 22 kandi ubwiza bwanjye bukikunyuraho nzagushyira ku busate bw'igitare ngo utwikirize ikiganza cyanjye ngeze aho marira kunyuraho, maze ngo utwikurureho ikiganza cyanjye urebe mu mugongo hanjye ariko mu maso hanjye ntihaboneka. Wabyumvise neza? Hariho bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare. Hari bugufi bwanjye n'Imana ishoboye byose rero. Ndagira ngo ntangarize buri muntu wese, hari bugufi bwanjye n'Imana. Ntabwo ari bugufi bwabo, oya. Imana ifite uko yansanze. Imana ifite uko yavuganye nanjye. Impamagara abo bose bari bahari. Nta wigeze aza kuza kumbwira ngo Imana ikuntumyeho. Oya, Imana yaranyisangiye ubwayo. Insanga ni muri Tanzania. Fashe inzira nerekeza ahitwa Sumbawanga. Irangarura. Ingaruza ubugwaneza bwayo. Irambwira ngo hariho bugufi bwanjye nawe ngomba kujya mpurira ku rutare. Urutare rusobanura ya mabuye nari ndiho za Kanyari. Wabivuze rero? Hari nari ndi hari hari urutare. Hariho bugufi bwanjye nawe uzahahagarare ku rutare. Urakoze cyane. Ehe, ariko wahagaze mu nshingano zitari z'Imana. Oya, none se ubwirwa n'iki z'Imana zitari z'Imana? Iby'Imana bimenywa, iby'Imana bimenywa n'uwo yatumye. Ubusobanuro buri muntu wese afite imyizerere yiwe. Hari abasenga bicaye, hari abasenga baryamye, hari abasenga bahagaze, hari abasengera mu mazi, hari abasengera mu buryo butandukanye, mu buryo bumwe cyangwa se ubundi. Icyo nakubwira rero ni kimwe. Yego. Bibiliya iyi tubona. Ivuga ngo nimumwemere niwe buye ryanzwe n'abubatsi ariko ku Mana ryaratoranyijwe. Uru rutare rero tubonyemo hano ngo hariho uzahagarare bugufi bwanjye nawe ku rutare. Kandi Yesu yabwiye Petero ngo nzubaka itorero ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzubaka itorero ku rutare n'amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Nzakubaka itorero Petero Peter urutare. Yego. Pastor rero biriya birabaye abantu bamwe na bamwe nk'uko twavugaga tuti Imana izi byacu ariko ntabwo ijya kugarubanda ngo ibibwire abantu cyangwa se yashobora kubishura bitewe n'ikigamije kuri Claude cyangwa kuri Albert. Ariko bimaze kuba abantu bamwe na bamwe n'abandi harimo abapastor zigira inshuti nagiye mbona muri commentaire ati nawe mu narabibonye ufite n'imyaka umaze wigisha ntabwo wakwiye kujya hariya wigisha ku bantu uvuga ku matiku, abandi nabo bati mutubwirire wowe bino byose bibaye ukabona nk'umusaza zigira inshuti agize icyo avuga. Nagiye mbura muri komantere nyine dusoma komantere ati nawe ku myaka ufite n'igihe umaze mu murimo w'Imana ntabwo uriho kujya kuvuga ku ibi bintu. Basubiza zigira inshuti. Ye, basubiza zigira inshuti. Ntabwo uriho kujya kuvuga ko yakoze yarakosheje nibyo. Nta n'ubwo wari kuza kumuhanira kuri social media ati wowe nawe se murushanyije iki. Ayo ngo ati si umukozi w'Imana si umuhanuzi aho natumye abahanuzi Pastor Claude ntabwo yagera.
wagiye buze ibintu byabo bantu te urakoze cyane muze pastors Girishuti Michel na habwo umugisha umugisha w'Imana umubeho kandi akomeza abe mu mavuta y'ijambo Imana igimwongura ubwenge uko bukene uko bwije kandi natagusara za sarwa no mukozi w'Imana yongwe nawe rero yarantumiye mu rusengero umunsi yarambwiye ati yarantu ushaka kujya enewe twarasenganye no muri iyi minsi yatambutse tutarinjira muri ibi ngibi yarampamagaye rwose nza kubwiriza muri abo bahanuzi atatumira rero yarantumiye kandi ndamushimira rwose narabwirije ijambo rivuga ndanamubwira ngo aha muri ntabwo ari Imana bashaka Imana bakuye hano igiye kubajyana ahandi yego ni umugisha nahabwa umugisha nahabwa umugisha wajye ubifata neza wowe ibintu byose ngiye mu ntambara Saturday nawe avuga ati uriya muhanuzi mwoka byaramwe kuki nyine abantu bari ba mu bintu ijana umuntu yakoze nyine wambajije uko umuntu ahamagarwa umuntu wese ahamagarwa ku giti cye nta uhamagaranwa n'uwundi kandi Imana ihamagara umuntu umwe ntihamagara abantu babiri rero ihamagara abantu babiri runaka bayinzi uko abo bose umwe bahamagawe nabo bakaba bamenya uko nahamagawe ariko ntabwo nshaka rwose kujya muri byinshi nibahabwe umugisha nibahabwe umugisha wagiye ugarukaho n'ubundi mu majwi y'abantu benshi cyane ejo nari ndi kubona no mu adabaye umugabo pasi wakoraga Impanuro TV ari kumwe na Bishop Brigitte basavuga ati Claude yafungishije urusengero rwa Brigitte tunangira nyigize y'indyarya pasi ushobora kuba utaragiye ubanira n'abantu neza urakoze cyane Robert Imana niyibizi ibyabo bose bavuze Imana irabizi niyo ibishungura izanabishungura ku munsi w'amateka uvuga ko ari umukozi w'Imana akavuga ko akorera Imana ibyo yayikoreye byose azayimurikira ku munsi w'amateka nimvuga ko ndi umukozi w'Imana kuko ndavuga ko ndi umukozi w'Imana nkaba n'umwana w'Imana ku munsi w'amateka ntabwo dusenga Imana 10 cyangwa 30 sinsenga Imana data twese abe data wenyine kuri jyewe ngo abe se wa Rubera agira Imana yiwe kana akagira Imana ye kana akagira Imana ye kana akagira Imana yiwe twese turi abana rero abana imbere ya se nta mwana wabwira undi ngo papa kana akamwice ngo se yice umwana yabyaye kuko umwana wabivuze rero niba twese dusenga Imana imwe rukumbi data twese uri mu ijuru niwe uzaducira urubanza ibyo twavuze byose ibyo dukora byose niwe uzaca urubanza simfite gusubiramo ngo kanaka namuzi kuri ibi n'ibi kanaka yavuze ibi n'ibi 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 imitima yabo ubwabo Imana n'Imana ishoboye byose data twese kuko Imana yanjye niyo Mana yawe ahubwo ubwabo abo ngabo ubwira Imana izabasanga kandi ku munsi w'amateka twese tuzagaragara imbere yayo urakoze cyane yego pasi wigeze mufungisha cyangwa ufungisha urusengero rwa Bishop Brigitte urusengero rwa Bishop Brigitte kwanza warufungishije pasta jyewe ntabwo ndi ntabwo ndi umukozi wa leta mu buryo bumwe cyangwa ubundi ababivuga niwe babizi bazagende babibaze uwumva yarababaye ko urusengero rwe rwafunzwe na Claude yarakwiye kujya gutanga ikirego tikana kamfungira urusengero none icyo gihe ubwo inzego zifitiye ububasha ziba zifite uko zibikurikirana zimenya ese yari afite urusengero cyangwa yari afite urusengero murakoze cyane yego hayi nka ndanje basta ikiganiro nase iki kiganiro cyatumye ngenza ni masengesho ni masengesho ntabwo uko ni umuservateri si ubona urugo rutagira na wa mukadogo nta uhari uyu munsi nahe nahafanze hanyuma rero pasta ariko uyu muriza abantu ntikwica oya ndaza ntabwo yanyica yego kumva kubera ko mbyutse meze nabi nkatanga wize byankoroza igifu kiri kundi ahubwo ntabwo ari inzara n'igifu yego hanyuma pasta andi muntu nawe wafungishije muzasabira abantu bose cyari mwimbabaza arega mwitwa papa gitangaza na papa gitanga papa bitangaza nawe gira gutyo bamufungisha ntabwo mbizi jyewe ntabwo ngira kasho singira prison singira iki ibyo sinshaka kubyumva tugiye tubirenge tugende nundi abantu bakibaza bati connection hagati ya Claude na Sarongo ni iyi Sarongo ni umupfumu ukaba umukozi w'Imana izo mbaraga zibura zite
nakubwiye yuko Imana ihamagara Aburahamu yamukuye kwa Tera acuza ibigirwamana. Imana yahamagaye Aburahamu nk'Imana data twese Imana rurema. Sarongo ni umunyarwanda nk'abanyarwanda. Sarongo ni umuntu uturanye atuye mu mudugudu, ni umunyarwanda ujya kuri station akanywa essence akanywa mazutu cyangwa se ujya muri alimentation agahahiramo nk'uko abandi bahahiramo kandi agatanga amafaranga nyiri alimentation akayakira. Ntabwo ugurisha niba ari alimentation y'umupastor wo muri ADPR cyangwa se wo mu itoro runaka, ntabwo abanza kubaza ngo ese wowe Sarongo w'umupfumu amafaranga yawe ntabwo tuyakira cyangwa turayakira. Sarongo rero ntabwo mbizi niba ari umupfumu, njye ntabwo mbizi, ariko icyo nzi muzi nk'umunyarwanda. Izo ideoloji n'ivangura njye ntabwo rivangura riba mu mutima we. Sarongo wamusura mu rugo iwe? Nigeze no kujya rwose kumusura mu rugo, si igitangaza. None se agize ubukwe akantumira sinajyayo? Yagize ubukwe akama invitation akambwira afite mushiki wanjye azashyingirwa nzamushyingiza najyayo. Nanyuze ngo wamutwereza gusa ntujyeyo? Oya, natwerera nkanajya nkataha n'ubukwe. Yego, nawe wamutumira akaza mu bwawe akagutaha rwose nta kibazo? Kuza mu rugo iwanjye kuba Sarongo yaza mu rugo iwanjye nta kibazo kirimo, nta gitangaza kirimo, nta kintu na kimwe kiri aho ngaho gitangaje hari na mba. Sarongo ni umuntu, Sarongo ni umunyarwanda nk'abandi bose, Sarongo ni inyangamugayo nk'abanyarwanda bose, Sarongo ni umunyandangagaciro nk'indangagaciro z'abanyarwanda, indangagaciro ziranga abanyarwanda bose, na Sarongo niwe ziramureba. Kandi indangagaciro z'abanyarwanda se imwe ku mupfumu ba iby'ubupfu, ariko ubupfumu ni ibiki? Ubupfumu icyo bisobanuye? Ubupfumu buriya n'abahanuzi ni abapfumu. Umupfumu ni umuntu ureba ibyatambutse n'ibihari uyu munsi n'ibizaza, uwo ni umupfumu. Mu Kigande ho baravuga ngo nabi wa mukama ndagurira, baravuga ngo umuhanuzi w'Imana ndagurira. Wabyumvise? Ndagurira. Kandi umuntu akakubwira ngo umukristo akabwira umushumba we ndagurira, ndagura ni ukuvuga ngo mpanurira. Guhanura rero nabi ni mu Giswahili, mu Cyongereza babyita ngo ni profeti. So urumva rero buri rurimi rwose, iyo ugiye muri kintu cyose ukajya muri buri rurimi rwa buri gihugu usanga bigize. Urumva mu Kinyarwanda ni ubupfumu, bavuga abapfumu. Umupfumu ni ijambo, umupfumu ni umuntu ureba ibintu byahise n'ibintu bihari uyu munsi n'ibizaza. Wabyumvise neza? Ahubwo itandukaniro twagira ni iringiri. Twe dukoresha gusenga iyo tumaze kubona ibyatambutse, tukabona ibihari, tukabona n'ibizaza. Dukoresha isengesho Imana data wa twese umwana umwuka wera, tugahamagara amaraso ya Yesu Kristo, akaba ariyo dutwikiriza ibyo bintu tumaze kubona. Duhamagaza ibyiza tubona, dukubitisha ibibi tubona, ni isengesho ribikubita ibyiza, ni isengesho ribihamagara ibigomba kuzaba byiza, ni isengesho ribiya byiza. Noneho ahubwo abandi icyo dutandukaniraho bo yenda ni imiti y'ishyamba, ibyatsi, ibiki, impu z'ibikoko, ibyo nibyo twebwe tudakora. Ariko ibindi umupfumu wese n'umukristu na umunyamase umuhanuzi wese yitwa umupfumu. Yego, kuko Bibiliya iravuga neza mu rugomero rwa Samweli 9:9 umurongo wa 7:6-8 haravuga ngo kera uwitwaga Abamenya uyu munsi niwe mukuru ubu witwa umuhanuzi, kera yitwaga Abamenya. Bamenya rero ni umuntu umenya icyatambutse, akamenya ikiriho ubu, akamenya n'ikizaza. Kuri ubu witwa umuhanuzi, kera yitwaga Bamenya, kuko Sawuli yari agiye kwa Bamenya witwa Samweli. Noneho Bibiliya iravuga ngo nuko Sawuli abwira umugaragu, abwira Sawuli amubwira ngo databuja tujyeyo. Bari bahuye n'umugabo aramaze ati nta ngamiya mwatuboneye. Umugabo arababwira ati ntazo twabonye, ntazo nabonye, icyakora muri uyu mudugudu harimo umuntu w'Imana kandi ni umuntu wubahwa. Ibyo avuga byose birasohora, bijya bisohora. Noneho umugaragu wa Sawuli aramubwira ati databuja tujyeyo. Sawuli aramubwira ati none se turajya ku muhanuzi we, turajya kwa Bamenya ntacyo tumushyiriye. Umugaragu aramubwira ngo mu mufuka wanjye databuja mfitemo 1/4 cya shekeli, ahari tujyeyo yatubwira iby'uru rugendo turimo. Bageze kwa Bamenya bahuye n'abakobwa barabaza bati kwa Bamenya ni hehe? Bati kwa Bamenya ni aho hirya mugende murasanga atarajya ku musozi gutambira Uwiteka ibitambo. Hanyuma baragenda bageze imbere hirya gato bahura na Samweli bati mwaturangira kwa Bamenya. Samweli arababwira ati nigiye Bamenya. Muri ako kanya batanga rya bindi, batanga rya turo ngo ni 1/4 cya shekeli. 1/4 cya shekeli gishobora kubara igihugu, umujyi wa Kigali wose, cyangwa se n'intara nk'eshatu z'u Rwanda zikimura abaturage. 1/4 cya shekeli bajyanye, 1/4 cya shekeli, ituro rifatika riremereye, ituro riganiriza umutima. Babyumvise neza? Bagezeyo rero Samweli abwira Sawuli amubwira ngo ingamiya za Sokishi
zamaze gusubirayo zagezeyo ahubwo so wawe ahangayikishijwe umutima nawe n'umugaragu ko yababuze kandi kindi Uwiteka arambwiye ngo nkwimikisha amavuta ugiye kuba umwami wa Isiraheli giye nuterenya abantu ubabwire ejo nzaza kukwimika umwami wa Isiraheli bari bagiye kwande kwa bamenya batarajya kwa Samweli Sauli ntiyari kumenya yuko ingabe zasubiyeyo ntiyari kumenya yuko agiye kuba umwami ibyo byose bituruka he bituruka mu gusenga n'amavuta n'impano y'Imana iba yashyize ku muhanuzi wayo rero nta muntu ubwira undi ngo uri umuhanuzi nta muntu ubwira undi ngo zakugira umuhanuzi oya umuntu abo umuhanuzi kuko yabigizwe n'Imana nta ugira undi umuhanuzi nta numenye undi umuhanuzi amenyekana ku byo yahanuye bisohoye cyangwa igihe bizasohore murakoze cyane basa dusoza ikiganiro ejo nabonye video y'abakobwa bawe batoka bisara abonye bazi ubwenge bari kuvuga bati ntago dukunda video za papa bitewe n'uko bamusubiza tukababara we ntago ujya wicuza ahahise hawe kuri social media hatuma abantu baterwa amabuye urakoze cyane niyo bavuga ambarira amazina y'abantu ntiyirengire ntago usubije ngo kanaka yavuze ibi namuvugaho ibi n'ibi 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 simbuze ibyo navuga ariko ntabwo mbishaka sinanabishaka sinzanabishaka kuko abana banjye n'abajyanama banjye bambere y'abajyanama kandi mu by'ukuri ibyo bambwiye nanjye narabyumvise byafashe umutima wanjye yego uzenga hahise hari ibyo wicuza wagiye uvuga hahise hari ibyo tuba twaravuze tuba tuvuga tutari ko mana tubabarire nababibonye batubabarire tukavuga ngo mana imbere ni heza niho twifuza kugera turifuza kugera ku byiza kuruta uko twagera mu bibi yego nkuvuga ngo ugukurikiye bose aka kanya bumve yuko hahise hatandukanye na Claude muhamubabarire hari ndirimbo twaririmbaga turi kuri Yorodani ndabatijwe mbayuwera sinzongera gukora ibyaha narabiretse sinzabyongera kuko mbikoze byantanya na Yesu ishyari ubusinzi n'ubusambanyi irari n'ibindi n'amagambo menshi narabiretse sinzabyongera kuko mbikoze byantanya na Yesu iyo ni indirimbo twaririmbaga turi kuri Yorodani nuvuga ngo abantu barimo barabatizwa abantu babatizwa icyo gihe hari kera cyane nabyibuka neza hari n'akandi twarimbaga iyo nkumbu wacu mwiju iwacu mwiju ibineza neza byuzura umutima shaka kuguruka ngo nitayireyo nkabura amababa nkagira agahinda mbe mutima wanjye humura witinya kuko igihe gishize si icyo gisiga humura witinya tugiye kwambuka Yerusalemu nshya iriya hakurya reka mbaratire iby'icyo gihugu ibyawo byose kataraboneka iby'itwingorane ntabwo birangwayo gitwigererayo tuzaba amahoro mbe mutima wanjye humura witinya kuko igihe gishize si icyo gisigaye komeza urugendo tugiye kwambuka Yerusalemu nshya iriya hakurya Mana turagushimye mu izina rya Yesu izina rifite ubutwari n'ubushobozi turasenze dusengeye iki kiganiro n'abagiye kugikurikirana bose ubagire neza imbabazi zawe igikundiro cyawe n'umugisha wawe bikomeze kubana nanjye kandi ubane na buri muntu wese sengeye buri muntu wese wagize ibyo atakaza reka data twese umwungurire data twese umwungure ibyo yatakaje ibyo ariwe na kagumu n'izukira reka data twese bigaruke ibyo shitani yariye ibizima yatwaye reka bigaruke ibipfuye bisubire kwa shitani ndasenge wese watakaje ubuzima bwiwe watakaje umwana imana maraso urwaye indwara zidakira abarwaye sida abarwaye diyabeti abarwaye kanseri abafite ababuze ibyangombwa mu bihugu bitandukanye mu buryo bumwe cyangwa ubundi ababuze viza abakeneye agakiza reka ubahe agakiza bakire agakiza
bakizwe nawe ndagushimye Kristo kubyumva no kubikora buri muntu wese ndamusengeye ingo zatandukanye ndazisengeye zongere zisubirane fiancée ndazisengeye mu izina rya Yesu Kristo abo bantu bose abacinyi mu bagore babo abacinyi mu bagabo babo abo ndabasengeye ndafataniri imigambi y'incakura mu izina rya Yesu Kristo w'Inazareti nsenze nizeye amen Arubeni Yosara Baraka TV ihabwe umugisha izamuke itere imbere mu izina rya Yesu Shalom Shalom Pastor Claude Niyonzima Imana ifite PS mu buzima bwose bwaho mu bibe kubabaza byose hari PS y'Imana Imana igiye kugusubiza PS y'ibyo watakaje mu izina rya Yesu murahamagara 8251 1597 8251 1597 Arubeni Yosara arayishyiraho murayibona amena amena.